ku munsi rutoke uriya mwana azi ubwenge nawe uriya mwana azi ubwenge arasobanutse uriya mwana nawe arasobanutse aratuje Korodina sinza umva nkubwiza ukuri ibyo ntabwo ari ngombwa kubigarukaho cyane cyane ko nibereye na Karara wanjye sibyo uyu bamwita Karara ni Karara tumaranye imyaka igera muri 3 burya bwose warambeshyaga umbwira ngo Korodina ngo yaje kundeba ngo uri kumbeshya ntari ndimo unshurura ibyo niwe ubyivugisha ari bakita icyuki ni icyuma urutomata ho enda rero cese nukuri jagaho mama ngaho meratangiye gucururuka sibyo meratangiye gucururuka birimo ukuri mbona ari nk'agasuzuguro karenze iyo ubona iwabo w'umukobwa bazi ko abana n'umuhungu wanjye ko yaramaze kutubwira umuhungu wawe ngewe wamubyaye nkamuzana i Kigali ni ngewe rubanda ugomba kuzabimenyeshwa nyuma icyo kintu rero numva kindenzeho muri ntiyakagombye kuba atuma umukazana wanjye asuzugura ubutumwa rero nakwifuza ko ari bushyira umusaza ntamubwire ibyamubayeho nawe aba umuntu w'umugabo cyangwa se aba umuntu ukuze ko abana bari aho kandi bamusuhuza umuhungu wawe umwanzuro afite n'ubu umuhungu wanjye afite umwanzuro ngo arashaka ngo twumvikane ngo ashaka kumbwira gahunda uko zimeze ariko nanjye ntabwo nakemera ko azimbwira njyenyine ariko ibi bintu harimo ubundi kuki murimo murashaka kunyinjira mu buzima umva nkubwire ngamba ngusaba iki murimo muratiza umurindi mere wanjye sibyo umva ngusaba ikibazo kigaragara cyo mwansagariye kandi ibi ngibi bihanwa n'amategeko hana mu Rwanda ngiye ngusaba ikintu kimwe ihangane uzane na madamu wawe basi tuvanga ikibazo tugikemuye sibyo tuganire nk'abantu gabanya uburakari byabaye byaba TV mushinzwe iki ntacyo ariko turi nk'itangazamakuru tuba tugomba kumenya mugiye kutubera abavugize noneho oya nase urumva niba umukecuru avuga ati natutswe muze mumerekeze mbashe kujya kurira twebwe na gahunda twe dufitanye nawe nuko twamuherekeje bisanzwe ihangane rero ibyabaye umudamu waze hano tuganire byibura dusiga umukecuru acururutse nge nicyo kintu nshaka dusigare tugende tuzi ko ibintu bibaye amahoro uzi ko Mary yabigize seriye mwana Mary wabigize seriye birababaje ikintu cyose ni ukujya inama waje i Kigali tugiye inama n'ibindi wakabikoze ungiriye inama nk'ubuso aramutse yaba ari we waje nk'ubuswo yaba ari we waje isakudadora abantu bamaze kugenda noneho tubwire madamu cyane aze tubicoce nkabagiye imbuto nibyo ako kantu nanjye niko nshaka urakoze cyane sheri mvase kwino nkubwire ko umujinya w'umubyeyi w'umugore si muri umujinya w'umubyeyi w'umugabo kuko yaba ari wageze aha ntabwo wagomba kubikora gutya nzamvuga cyane urimo kubwira bari ubusanzwe se yajyaga avuga cyane hano hari umumama ntago sinzi ukuntu ameze sibyo ni wa muntu utara amakuru akagenda akayabwira n'abandi bantu sibyo ntareke kuvuga cyane ashyira hejuru atumva n'ibyabaye sibyo ariko ni mwe mama biteye tuba tubiteye oma umva nkubaze kugira ngo dusige mukecuru acururutse dusige namwe hano muri amahoro uyu mudamu mumaranye igihe kingana iki nibyo ko karatwite ese kujya utari warabwiye iwanyu ko azanye umudamu kandi umva mwaragiye inama ujya kuva mu cyaro i Kigali mane umva nkubwire urashaka ko tuganira byimbitse yego sherizane neba aho muzi twicare hariya none se urumva ufite ububasha bwo kuganira n'abantu b'abayobozi mukecuru aguhuruje abayobozi ariko umva ko nawe urinjije turi nk'itangazamakuru nagaruwe wowe urinjije abayobozi mu buhe buryo none se mukecuru si yaje avuga ngo ni abayobozi nge n'itangazamakuru muhe naryo umva se aba ni abanyamakuru namaze gusobanukirwa baje ari mukecuru bahuruje ngo igikuba cyacitse se nakubwira ngo ngaje ngo kureba zabaho ese ubundi wowe urancunga nubona ndingumba ukabona nago ndimo ndakora icyo bita ibase ibaze bya bindi nzi byari gukora kubaka urugo nyine ngiko mama ngaho uzana agatebe zana udutebe ubwo zana akawe nazane tubiri na kamere oya nge ndicara hasi hano hasi gute uricara hasi uricara ku ntebe ariko mukecuru yakaniye nge ndicara kuri iyi sima uzi ko yabigize zana hano akiri iki gikapu kimbikire zana hano
Uruzaniye akantu se. ninzaniye akantu nyine mvuye mu cyaro nkuzaniye akagwa shahu none nsanze reka None usanze ari urucabana mama. Urucabana. Ariko ntukongere gukora ibikosa. Kuko abantu hari igishobora gusanga turi. Umukecuru yicarire hariya bareke natwe tujye mu kazi sibyo Ariko ntago wemerewe kumbaza ibintu byinshi ngo urengere. oya nta kibazo yicarire watwegeranyije twegeranye n'uriya wenda sinzi uko bwicaye wakegeye hano se Oya nibegereye nagere hino. umukecuru inkweto se muzanire izo ngata nazitaye wa mwana wa Zikari jetiri gakuba. Ukuntu yasimbaguritse mpaka n'inkweto zikora. nazikuramo None bambariye urugamba. narwambarira ubona byoroshye biroroshye ngiye kugira ngo mpebe utwanjye agasambu kanje nkabe nkagurishe ngo ni hejuru yawe ngo Aho ugenda umitiremo babandi bo kwa Rufonsi abari duturanye bo munsi ku munsi rutoki. uriya mwana azi ubwenge nawe Uriya mwana azi ubwenge. urasobanutse uriya mwana nawe arasobanutse aratuje Korodina sinza umva nkubwiza ukuri yarankundaga mpaka uravuga ati umuhungu n'umwana w'umuturanyi ibyo ntabwo ari na ngombwa kubigarukaho Turaziranye cyane rero ko nibereye na Karara wanjye sibyo uyu bamwita Karara ni Karara tumaranye imyaka igera muri 3 burya bwose warambeshyaga umbwira ngo Korodina ngo yaje kundeba ngo uri kumbeshya ntari ndimo ndagura unshurura ibyo niwe ubyivugisha none mwakundanye kera nge baje kukureba imyaka 3 nyine uyu nguyu Korodina nyine wenda kugira natwe dukomeza akazi kuri ibi buretse gato harya ni Omari ninde ni Omari wananiranye ntabwo nananiranye mere mbabara ntabwo nananiranye sibyo njya nza kukugabuza mu rugo hari njyewe nibereye mu mujyi ibikomeza nyine wageze mu mujyi urabona Korodina azamukumbura reba ukuntu uyu mwana ameze ni icyuma ni icyuki ariyo bakita icyuki ni icyuma se urutomata ho aha enda rero chese nukuri jagaho mama ngaho meratangiye gucururuka sibyo meratangiye gucururuka birimo ukuri guca mu muriro ni kujya kuzima noneho Omari reka tubareke natwe twigire mu kazi mama icyo nifuzaga kumenya kuri ibi byose umaze gusanga niba umuhungu wawe ibi byose uko ubibonye icyo wifuza ni iki ku muhungu wawe icyo nifuza ku muhungu wanjye nacishe make agira ati uyu mwana wenda naramukunze amunyereke angeze niba wenda mpamenye imiryango imenyane nicyo nshaka nabyo kumfungana umutwe ngo abana n'uwakunze ngo nta mpamvu yo kuza Kenyege ngomba kuza nkamanuka stand bar cyane sawa oma mukecuru amaze kuvuga ati icyo yifuza nuko uwo mukobwa cyangwa se uwo mugore wawe imiryango igomba kuba yabamenya ukaba wamujyana iwabo wamara kumujyana iwabo umukecuru ukamujyana iwabo w'umukobwa akahamenya yamara kuhamenya akirafasha iyo mikoro yamara kuhamenya imiryango ikamenyana bikanyura mu buryo bwiza urabivuga iki erega mani buri ibintu byose ntago ari ubu buriya ikintu cyose ni kubanza ugategura none se ikindi kibazo nk'ubu iwabo w'uyu mukobwa barabizi ko mubana iwabo w'uyu mukobwa cyane none kuki udashaka ko iwanyu bamenya yuko uri kumwe nawe buriya nibyo nakubwiye haruguru kugenda gake birafasha kandi ukageraho neza wumva nta kibazo umugore wanjye nimba twarafashe umwanya tukajya kwa mama we na papa we bakamenya ko ndi umugabo we nabo bakemera bakamuma tukazana mu rugo ntago ari uko iwabo bari bavuze icyo barya cyangwa icyo banywa cyangwa kurara uri kumva urukundo ngenda mukunda nawe arankunda ntago ari ngombwa ngo mpite ngenda ngo mbibwire Meri cyane ko Meri nubwo ntabimubwira ntabimubwira abagomba kubyemera kuko nge ninjye wihitiramo ntago nzajya namubwira ngo Meri urabona ngo nabuze umugore ngo ndashaka unshakire wapi ibyo namubwiye yuko tutagiye kure icyo wakizeza umubyeyi wawe kugira ngo basi na nyuma yo kuza gusubira mu cyaro agende umutima utuje ni ikihe noneho nyuma y'uko atunguwe kandi yari azi ko wibana agasanga ubana n'umugore atabizi
kandi umaze kutubwira ati waba umukobwa barabizi, none icyo wabwira umukecuru kugira ngo asubire mu cyaro umutima utuje ni iki? njyewe nari namaze kubwira umuryango w'umugore wanjye, mbabwira yuko mfite icyifuzo n'igitekerezo cyo kuzahamagara hamwe nk'umuryango wanjye, mbazane mbahuze n'umuryango w'umugore, mbashyire hamwe agato tugasangire, agahari tugasangire, noneho umuryango uterane n'inshuti z'umuryango w'umukobwa n'inshuti z'umuryango wanjye, bose bahateranire. Wenda nubwo ibintu bya covid byabayeho, ubundi biba byararangiye kera mana, ntabwo nari gutuma imyaka 3 ishira narerekana umugore wanjye imbere y'Imana n'abantu. Muri make ngiye ikintu nabwira mukecuru ni yumva tuje, atekane, anasubireyo neza, yumva yuko mbana n'umugore kandi w'umwana mwiza, ngenzi guhitamo ndashishoza, sibyo ntabwo natoye. Okay, mukobwa cyangwa se madamu wa Omar, sinzi wenda niba nari mbivuze nabi, reka tubanze tubazuriya, egera mikoro gatoya. Nyuma y'ibi byose bibaye, uko bikose ni nyoko bukwe, kuko ni mama w'umuhungu wawe, mwatonganye, mwaserereye, ariko abagomba kubaho kwihanganirana. Yego. Mukecuru aravuga ati ntigute umuhungu wanjye azana umugore ataramenyekanisha umuryango avukamo ko afite umugore. Wowe urabivugaho iki? Okay. Cyo mbwira mukecuru cyo ikosa ryarabaye, ariko nashyitse umutima hamwe nk'umubyeyi, byiza ko nanamumenye ko ari umubyeyi wa sheri wanjye Omar. Niyihangane, iminsi mibi banze ivemo, tugere mu mpeshyi. Nitumara kugera mu mpeshyi nkuko twabyumvikanye na sheri, tuzajyayo. Muzajyayo? Tuzajyayo. Mama warabyumva? mbona ari nk'agasuzuguro karenze. Iyo ubona iwabo w'umukobwa bazi ko abana n'umuhungu wanjye, ko yaramaze kutubwira umuhungu wawe. ngewe wamubyaye nkamuzana i Kigali, ni ngewe rubanda ugomba kuzabimenyeshwa nyuma. Icyo kintu rero numva kindenzeho, ubundi ntiyakagombye kuba atuma umukazana wanjye asuzugura bigeze aha akakageni atanzi. Yakagombye kuvuga ati dore mabukwe wawe nguyu, akamunyereka nanjye nkamenya umukazana wanjye, n'ejo na mwana wanjye twahurira mu nzira ntituzabe twaryana. Ako kantu ariko yamfashe nkaho ntari nyina, ntamubyaye. Ibyo ni ibyanyuma bica amazuru, nyine bazaba babikwereka. Nicyo bisobanura. Ujya guhaguruka mu cyaro wibagerageje kumuvugisha ku murongo wa telefone? Twari twaravuganye, usiye ko ntamuvugishije uyu munsi. Ntamubwira ni ngewe ndenda kuvunura akagwa, ari udutoki natemye, nimbona mvunuye akagwa nge nzabona mitike nze kukureba. Akunda akagwa umuhungu? Agakunda. Aha, tugaruke nda ku ruhande rw'uriya mudamu w'umuhungu wawe. Wowe urumva nta burangare wenda bwaba bwarabayemo? Turi kuganira kugira ngo tutandukane ikibazo gikemutse. Yego. Buri umwe wese akeye ku mutima. Urumva nta burangare bwabayemo kuba umusore iwanyu babizi? Wowe ni iyihe mpamvu yatumye utagerageza gukomeza kumwibutsa? Mwe muvuze ati turi mu bihe bibi bya covid, ariko noneho wowe wabigizemo uruhare kugira ngo abe yajya kukwerekana iwabo ahavuka, iwabo w'umuhungu bakumenya. Njyewe rero naramubwiye ni tubanze tujye mu rugo, kuko yavugaga yuko nta bushobozi buhagije afite. Namubwira ni aho kugira ngo tubanze iwanyu, noneho tubanze iwacu babanze bemere ko bagomba kukuma, kuko niho hari imbogamizi bigize ibangamye cyane. Nje ntabwo nari kuva mu rugo atabinyemereye. Ubwo rero mukecuru icyo mubwira cyo amakosa yarabaye, nambabarire kandi ababarire na Omar, kandi kosa ntabwo rizongera kubaho, kuko byiza ko nanamumenye. Mujya guhura na Omar se mwahuye gute? Tujya guhura na Omar rero twahuriye ku ishuri. Duhurira ku ishuri, akajya mfatirano akansobanurira aho ntari kumva. Biza kuba ngombwa ko tuba inshuti noneho birambuye.
tubaye inshuti bigera ubwo ambwira ati sheri rero tugomba no kubana mbwani se sheri wanjye kureba mu mashuri urabona tuzabibangikanya arambwira ati wowe by'amashuri burya tujye kwibanira mwana n'ubundi ni hahandi turabana rero wegeze i Kigali ngo azaze bibanire kandi Kigali n'ingene imamugejeje nyine urabyumva Famere ndagazwe ngumva Mary ndagazwe nawe nakubeshya oya buriya nge yahereye karavuga ngo yarankodeshereje ese ubwo igihe wankodeshe ukwezi kumwe ibaza ndagaswiriye ni fondasiyo y'umubyeyi hanyuma se kutaje gukora finisage na za nose manare urimo kubisubiza inyuma kandi twe turimo kujya ku musozo kugira ngo tubasige mwese bimeze neza yarengereye none mpaka azana n'itangazamakuru hano ibaze urumva ibintu urwego byavuye n'urwego bigezeho ubura nuko ari Mary wari ugiye kunkubitira iki ariko njye nanakunobada nta bintu byinshi ko hari igihe reka nkubwize ukuri mana hari igihe manuka umuntu abyuka ameze nabi mane yabyukanye umutima mubi ntazi none nari ndi kwiganira n'umusheri nkajya kubona nkabona munguyeho gitumo nkoraje mununga ibintu by'ibikamera mumama ngo mu microphone ngo ni ibiki ngo nisobanure nkaho turi muri divorce cyangwa turi mu rukiko mane nago biri matching nago bihuza n'ubwongo bwanjye cyangwa se n'ibyumviro byanjye ubu nona paka numvaga nago kubita rura ruti nkahita wenda nk'ukorero n'uburoko ntabwo biba byoroshye aha reka ngushimire nk'uko twari turi mu kazi mwabibonye twari dufite urugendo twari dufite aho twerekeza tuza guhura n'umubyeyi umubyeyi atubwira yuko hari ikibazo yagize nyuma y'uko yari aturutse mu cyaro yaraje gusura umuhungu we mu kuhagera natwe ntabwo twari dufite amakuru ahagije ariko nk'uko mwabibonye kandi turimo kugerageza kugira ngo tube twatandukana nabo biyunze tubashe kuba twakomeza izindi gahunda z'akazi umukecuru aragira ati umusore wanjye nagurishije ikibanza kugira ngo abe yaza ngurisha isambu kugira ngo abe yagera i Kigali akora imikorere mushakira n'ukwezi kumwe kw'inzu none nunguwe no gusanga ari kumwe n'umugore kandi atarigeze abitumenyesha umusore nawe amaze kutubwira ati iwabo umukobwa barabizi gusa imbogamizi zagaragayemo nkatinda kuba najyana uyu mugore wanjye iwacu no kubera ibibazo ndetse n'amikoro n'ibihe turimo byo kurwanya COVID-19 uyu ni Umutako TV nge kiri kumwe ni MC Seti reka ngushimire wowe twatangiranye ndizera ko turaza kugera ku musozo kugira ngo dusige abavandimwe biyunze ndetse n'umubyeyi abashe gusubira mu cyaro yerekera amahoro agenda atuje none mama ubu ngubu icyo wifuza ko twakora ni iki icyo nifuza mwakora ni uko mwanyumvikanisha n'aba bantu kandi ari byo turiho uriya mukazana yari amaze kuvuga ati ihangane turi hafi kuza ubwo ndabyakira uko babimbwiye niba batambeshye byakiranye se umutima ukeye nk'umubyeyi buriya ababyeyi icyo mubereyeho ni ukutubabarira nk'abana banyu aho dukosheje mukadukosora mukaduhanura ndetse kandi mukatubabarira natwe tugaharanira kurwanya yuko ryakosa ryazagaruka ibyo rero bamaze kuvuga urabyemeye ndabyemeye niba se ndabyumvisha umusaza arabyemera ngo nanjye ndajyana ubutumwa none nyuma y'uko uri bujye kubyumvisha umusaza nawe akazateramo akaza akaba ikindi kibazo ahubwo ngira ngo wenda umusaza uri bugerageze kumwumvisha yihangane kugira ngo nawe hatazabaho inkomyi y'uburakare nawe abe yaza usanga yabaye ibindi bibazo niko bimeze ndabona umukazana wanjye atari mubi acishije makeya ubu nanjye ndacisha make nk'umubyeyi ndajyana ubutumwa bwiza burya bavuga ngo umwana w'umuhungu yari ikigoryi ngo abicya nyina ariko si ubundi
ubundi igihe cyose iyo uza kuba wavuze ayo magambo ntabwo ibi byose biba bigezweho, nta nubwo ibi byose biba bibaye. Oma, ubyakiriye gute? Umubyeyi yavuze yuko ari buze gushyikiriza ubutumwa umubyeyi wawe, papa wawe, umusaza ari buze kumushyikiriza kandi ari buze kumwumvisha kugira ngo bihangane bategereze yuko muzagera iwanyu ugiye kwerekana umudamu wawe. Wowe byakiriye gute kuba mukecuru akubabariye? Ndabyishimiye, byakiriye neza cyane, ahubwo nibyo namubwiye kare kose yada kuba yakoresheje izi mvugo byari guca mu nzira nziza kandi nta n'umwe ugoye undi, nta na haso zibayeho, nta n'urusaku, nta n'abaturanyi bahuruye. Ndamushimiye cyane, nishimiye ku mbabazi amaye kandi nzi neza yuko n'umubyeyi wanjye Vie agomba kubyakira neza kandi akanaseka, nawe akifuza kuba yansura aje kureba mu kazana. Ku byabaye byose, amahane yabaye, imfururu zabaye, wabyiboneye ibibaye byose, noneho icyo ntambabazi wasaba umubyeyi wawe ku bibaye byose? Imbabazi urumva zabura? Imbabazi rwose ndazimusabye nivuye inyuma cyane, kandi Mary umbabarire nimba hari naho nakubwiye nabi na n'ubu ukaba cyatekereza, umbabarire use nk'uhirengagiza, wibuke ko wari umujinya kandi nimba hari ibintu bitunguranye ntago nari mbigambiriye. Umbabarire cyane kandi Imana ikomeze itworohereze, idufashe, tuzaze tubiyereke, tuhatambukana umucyo. Nizeye yuko na muzehe uri buze kumubwira ibyanjye na madamu ko watubonye, ndumva ari ibyo. Mama agusabye imbabazi rero, ubwo nawe sinzi icyo wabwira umuhungu wawe. Icyo nabwira umuhungu wanjye, asabye imbabazi, ariko urebye nibo bateje n'imitekano mikeya. Iyo bantwara neza nk'umuntu waruje, babaye nka ba bantu babonye Imana ije isa nabi bakayisubizayo ngo bateguye ngo nibagende, bakirukana Imana kandi ariyo yaje, ngo biteze ngo Imana, ngo bategereze Imana iraza, muve mu nzira kandi Imana yaje niyo ari bukwirukana. Nanjye rero banyamagiriye batazi icyo ndicyo. Uwo mukazana nyamagiriye atazi icyo ndicyo, yaca make akambaza ikingenza, akambaza aho mva naho njya, yagomba kumenya intandaro. Naho byo gukanira ku marembo arafunga inzugi ngo ntabwo ninjira, ngo muhungu ntawe uhari, yagomba kumbaza ikingenza n'icyo mfana nawe n'icyo mushakira. None urabababariye? Uri bubavuganire? Ndabababariye rwose nk'abana. Aha, mukazana wa mukecuru, ku bibaye byose, intonganya zabayeho, imvuru zabayeho, ni iki wabwira nyoko bukwe? Icyo namubwira cyo ngiye nambabarire kuko ntago nari muzi. Ubutumwa we wamuha kugira ngo aze gushyikiriza sobukwe, na nyuma yuko nyine mwabanye kandi mwabanye mukundanye, yego, ariko ntago bari babizi nabo nk'ababyeyi rega. None se nk'ubu umugabo aramutse arwaye, wahamagara iwanyu gusa ntago wahamagara iwabo w'umugabo? Aramutse se agize impanuka, ntago ari byo mwifurije, ariko ni ingero ndi gutanga kugira ngo wumve yuko hashobora kubaho inkomyi cyangwa se ikibazo cyatuma ukenera iwabo w'umuhungu. Ubutumwa rero wamuha ari buze gushyikiriza muzehe n'ubuhe? Tujye no ku musozo, tubareke tubasige muganira nk'umuryango. Ubutumwa rero nakwifuza ko ari bushyira umusaza, ntamubwire ibyamubayeho, nawe aba umuntu w'umugabo cyangwa se aba umuntu ukuze, ko abana bari aho kandi bamusuhuza, kandi twitegura kujyayo, turi muri gahunda kandi tuzajyayo amahoro. Okay, ngira ngo rero nk'uko mwabibonye, reka natwe twerekere dukomeze akazi kacu nk'uko uyu mubyeyi yatubwiye ati munyaruke mutabare mumerekeze. Nuko byagenze, gushimira we twatangiranye, tukaba tugeze ku musozo w'iki kiganiro tugiranye n'aba bantu n'ibi byose byabaye. Nizere ko turaza gusubira mu biganiro bikurikira. Uyu ni Umutako TV, nge mwe muri kumwe ni MC Seti nk'uko bisanzwe. Warumbwe mugiye kumanuka se, mugiye kwita mwimanuka? Turagiye mu kazi. Azanye n'imodoka se? Oya, nta modoka ihari. Najya mu mama kare ifite imani, nari ngiye kujya, hari akantu ngiye kujya kureba.
ya urihangana ntarebe. urasigana na Mary wowe. murakoze bana banjye, murakoze bana banjye kuba mubashije kunkemura ikibazo nari mfite. Imana ibarinde kugira amahoro. Ubutumwa waha ku rubyiruko, ugasanga abantu barakundanye barabanye, ariko ugasanga hari umuryango ushobora kuba ubizi, undi muryango ntago ubizi, cyangwa se n'imiryango yabo ntago ibizi. Hari abana b'abakobwa cyangwa se abakobwa bajya kubana n'abasore, ugasanga iwabo baramubuze, barashakishije, kandi si ukwenda iwabo batabyakira, ugasanga bagizemo ubwoba bwo kuba yabibwira iwabo. Ubutumwa rero waha urubyiruko, bagenzi banyu, bagenzi bacu badukurikirana ku Mutako TV, baramutse bagize icyifuzo cyo kubana barakundanye, ubutumwa bagenera n'ubu. Ikintu nabwira ababyeyi rero, urubyiruko urubyiruko nyine ntago ari ba bantu bapfa kuba wagira inama ngahita yumva ku kamwanya, ariko buri umuhanga yumva inama y'umukuru cyangwa se nubwo yaba ari mutoya. Urubyiruko rero icyo narubwira nuko nimba wakunze, kunda uhamagare imiryango yombi, y'umukobwa uw'umukobwa n'uwawe, mwese ubashyire hamwe, mupange, muganire, ubereke mukazana n'uyu, dore umugore wanjye n'uyu. Hanyuma nabo ababyeyi nabo ntago ari ngombwa kugira ngo avuge ngo uriya ngo ndabona ngo ntakiriho ngo iki. Ababyeyi nabo biroheze muri iyi minsi. Noneho icyo nababwira ndangiza nsoza, kunda ugukunda, ukunda bakunda abandi. Reka ngushimire. Umuryango dutandukanye ari amahoro, byatangiye bimeze nabi ariko dutandukanye ari amahoro. Nizeye ko turaza gusubira mu biganiro bikurikira. Aya basi.